Hello guys, welcome to my channel Uburyo TV guys. Reka twongere nanone tuguhe ikaze ku Buryo TV aho uherereye hirya no hino udukurikira ku Buryo TV, uri uw'ingenzi cyane, uri uw'agaciro cyane. Reka twongere dushimire wowe wakoze subscribe ku Buryo TV. Nyamuneka nawe utarakora subscribe wibuke gukanda subscribe, wemeze no gukora kukazogira ka notification kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu byaprodinzwe ku Buryo TV. Ni ngombwa, ni iby'ingenzi gukora comment kugira ngo tumenye n'iki kitagenda neza, like, share nabyo abari ingenzi cyane muba murimo mushyigikira channel ya Uburyo TV. Guys, nkuko mubibona uyu munsi ku bakunzi ba platform tugarutse nanone ngo tubabwire ku makuru ya Wintub. Iyi Wintub twayibabwiyeho muri video yacu yabanje uburyo ukora sign up muri Wintub ugahita uhabwa ama USDT 5 ndetse uwaguhaye link agahita ahabwa USDT 1. Guys, iyi Wintub nta gihe gishize tuyivuzeho, nta minsi myinshi ishize tuyivuzeho, niyo mpamvu tugarutse nanone ngo twongere tuyikubwire wowe utarayimenya. Iyi ni platform ukora nta gishoro ushyizemo, nta mafaranga bigusaba. Icyo usabwa ni ugufungura utu video urimo kureba ahangaha imbere yawe. Ni utu video dutanu, buri ka video kaba gafite amasegonda 38. Iyi Wintub rero irakora uko ubibona gutya, irakora. Ngira ngo hano hasi murahabona ko banyibwiye ko this video available after 5 hours and 28 minutes. Hano barimo kumbwira ko kugira ngo nze gukora task z'uyu munsi nari nsigaje amasaha 5 n'iminota 28. Buri video harigira amasegonda 38 bakaguha ama USDT bitewe na video urebye. Guys, hano murabona ko nge maze kureba utu video 61 nitwo maze gufungura, hanyuma nkaba maze kugera kuri balance yanjye, account balance amadorari 46.43. Ngira ngo mwabonye ko uko ufunguye aka video harakusanga baguhaye 0.28 USDT cyangwa se 0.44 USDT, 0.40 USDT. Ahangaha uko utangira, uko ugenda ufungura utu video buri munsi udasiba, niko ugenda uhabwa ama USDT kurushaho, niko ugenda uhabwa ama USDT kugira ngo nawe uzabashe kugera kuri ya ma USDT wemerewe kubikuza. Guys, ibi bintu rero birakora. Nawe niba utarakora sign up muri Wintub, urareba link muri video description, hanyuma utangire wibikeho aya ma USDT. Ngira ngo nkwibutse ko kugira ngo uwemererwe kubikuza aya ma USDT nuko uba ugezeho ama USDT 80 kuri balance, ukayabikuza kuri PayPal. Waba ufiteho ama USDT 100 ukaba wayabikuza kuri Western Union. Guys, ibi bintu rero biririyo. Ibi bintu nawe niba ukurikirana channel ya Uburyo TV ukaba ufite umwanya, ndagushishikariza ko wakora sign up muri Wintub kugira ngo nawe wibikeho aya ma USDT. Ikiriho online, wowe wamenye ibintu bya online platform, icyo uzirinde gushora muri platform ariko ibintu bakwereka ko ushobora gukora nta gishoro bigusabye. Jya ugerageza amahirwe yose ashoboka, jya ugerageza ibintu byose, ni ukugerageza aho byemeye bikaba byakugirira umumaro. Guys, nawe niba waratangiye gukora iyi Wintub, uyisharinge kuri bagenzi bawe, ubahe link nabo binjire. Uko usharinga iyi Wintub app niko nawe balance yawe ikomeza kugira izamuka, niko ikomeza kuzamuka kugira ngo ube wagera kuri ya yandi wemerewe kubikuza mu gihe gito cyane. Guys, nawe rero kora sign up muri Wintub niba ufite umwanya wo kujya ureba utu video dutanu twa buri munsi. Niba ntacyo bigutwaye, wa mwanya wataga uri kureba amashusho agiye atandukanye ku ma channel, ku ma YouTube, ku ma WhatsApp, ujye uba wikorera Wintub.